Ikaze kuri wowe mukunzi wacu udahwema kudukurikira umunsi ku munsi, reka nkwifurize gukomeza kugubwa neza nkubwira nti ibyo ukora byose bikomeze kukugendekera neza gatanu kuri gatanu nk'uko ubyifuza. Ni muri kino gitondo rero ni kuwa kabiri itariki ni ya 25 ukwezi ni kwa munane umwaka wo ni ibisanzwe ni wa wundi ni 2025 nibwo tugarukanye inkuru y'akababaro. Ni inkuru ikomeje kugenda ishengura imitima ya benshi dore ko itangiye kubabaza abantu benshi muri rusange, ari abari basanzwe babizi ndetse n'abatabizi. Urukuba akiyikubita amaso cyangwa si ikimugera mu matwi ari guhita yicwa n'agahinda abadashoboye kwihangana dore ko bari guhita barira. Tugiye kuva hano mu gihugu cy'u Rwanda duhita twerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika dore ko ari timu ikomeye cyane inakunzwe hano mu gihugu cy'u Rwanda, yari yatembereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika igiye gukora icyo twakwita ubutembere cyangwa se kuryoshya ubuzima. Ntabandi rero urasabwa kuba wabana natwe ukanareba niba uramaze kuba wafungura ibuto ya subscribe, wasanga utarabikora ukabikora neza cyane kandi wihuse kugira ngo dukomeze kugenda tubagezaho amakuru twabateguriye muri rusange. Tutabatsindiye reka tubabwire ati nk'abana mwakunze hano mu gihugu cy'u Rwanda bamaze kumenyekana biciye mu mpano yabo nziza cyane yo kubyina bazwi nka team ya Morios Kids, bamaze kuba bacikamo kabiri cyangwa se bamaze kuba banyurwamo icyo twakwita nk'umutingito dore ko baje kuba umuntu umwe yabavamo muri rusange. Ubwo bari bafashe urugendo bajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bagezeho bararyoshya nk'ibisanzwe, ariko haje kuba haba impanuka by'igitaraganya yaje kuba yabatitiza bose muri rusange dore ko bamwe baje kuba barwara ihahamuka bakaba bari mu bitaro aho bari kuvurirwa bikomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi bari bagiye nk'abagiye gusohoka. Reka nguhereze ikaze rero, urasabwa kuba wafungura ibuto ya subscribe ubundi tukabana muri kiganiro nkakugezaho amakuru mu buryo burambuye. Reka nkwibutse yuko hano tujya tunyuzaho filime nyarwanda ndetse tukananyuzaho n'amakuru muri rusange aba yibanda kuri politike ndetse na diplomasi mu karere k'ibiyaga bigari muri rusange. Reka nkubwire ni ikaze kuri wowe mukunzi wacu utarahwema kudukurikira umunsi ku munsi. Nta wundi tugiye kuba twabagezaho rero by'umwihariko waje kuba yabikomerekeramo bikomeye cyane n'umukobwa wacu mwakunze muri benshi kandi mudahwema no kutwereka ko n'umukinnyi mukunda bita Umutesi Deborah. Byaje kuba byagendutse rero nk'ibisanzwe, bahagurutse mu gihugu cy'u Rwanda bafata indege ibajyana bajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bamarayo umunsi wa mbere, uwa kabiri urataha n'uwa gatatu urataha, ariko kuri uyu munsi wa kane ibyaje kuba byaba n'agahomamunwa dore ko bari bafite gahunda yo gutaha ku munsi w'ejo uwa gatanu, ariko uyu munsi wa kane ibyaje kuba byaba n'agahomamunwa. Mwabantu mwe rero ibi bintu ni ibintu byakomeje kugenda bibaza abantu benshi muri rusange dore ko yaje kuba ari kumwe n'abandi bagenzi be muri rusange bagiye muri pisine nk'ibisanzwe, ariko iyo pisine yari irimo amazi menshi cyane, ariko kwa kundi batari bamenyereye ibintu bijyanye no koga bababeretse aho bari buze kuba bakogera. Abantu batazi koga aho batari buze kuba barenga, ariko kwa gukomeza kuryoherwa bakomeza kugenda begera imbere, birangira umukobwa wacu abashije kuba yacubira dore ko bari mu mazi nta n'umwe wari urimo uzi koga ku buryo yaba yatabara umugenzi we waje kuba yarohama. Ushobora kwibaza ati rero ntabwo bari bambaye jacket zishinzwe kubarinda iyo bari mu mazi barimo koga. Niyo mpamvu tugiye kuba twarebera hamwe ese ibi bintu byaje kuba byagendutse ko ari ibintu bitumvikana habe na gakeya cyane. Hano ndakubwiye ngo uba usabwa gukanda ibuto ya subscribers yonyine ubundi ukaduhereza ikaze, ugafata agatebe kawe ukicara tukanyuriramo amakuru tukayakunonosorera ibyo wumva bitagenda neza, aho udasobanukiwe ukajya muri comment ukaduhereza ubutumwa tukagaruka twakoreye indi video igusobanura ibintu neza gatanu kuri gatanu muri rusange. Reka nguhereze ikaze nkubwire ni ubwo ubageze hano kuri Wikipedia Rwanda uri buze kuhava wamaze kuba wasobanukirwa buri cyose wifuza gatanu